Buretse nyine, Mane, ubu ntupfuye noneho. Mane we, ngaho ngwino, ngaho ngwino, ngwino. Uri kwemera? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Nguyu u. Uri kumvuna akaboko, uri kumvuna akaboko. Ntabwo uri kwemera, ntabwo uri kwemera sha. Ariko se chéri, Mana yanjye, Mana yanjye, ubu nzagirane ko? Ngaho ngwino, Mana yanjye. None se ubwo urukumva ko nzakwirongorera nimuteka ko nkukunda njyewe? Si wowe musore wenyine, abasore benshi barahari kandi bakeneye kubaka ingo, atari n'abasinzi. Seje inzoga zibaga z'abagabo, naho zibaga izizana zibwa inzoga, inzoga zibaga z'abagabo. Uri kundaba nkuhanyako. Wetin be this? Wetin be this? Nabwo wandeba nana. Jesus. Nta turi buntwarenge ise ko ndi kibamba, ndi kibamba da. Ndi kibamba njyewe. Nukuri kw'Imana njyewe ndi kibamba. None se ubwo uri kureba ukabona nabaye ibyatsi mu Nonese reka, kandi bigaragara. Oya, ariko nimba none se wavukiye mu kidipo ukajya kubicira inyana y'imbwa, ndi kuvuga inyana y'inka. Ariko wajya wiyubaha kwe. Ubundi Nguyu u. ndiyubaha kabiri nzikora nawe uri kubona nanyaye mwe kabutura. Zatuma nkwanga kandi. Hanyuma ukumva se Si wowe musore wenyine. Ariko njyewe abakobwa muransiza ubu nawe ujya kumunsi rw'iterambere. Jya wacoshe, genda. Iterambere, iterambere si iterambere ugeraho n'ubusinzi, urigeraho n'ubusinzi. Oya, ubu Uhereye aka kanya unywa gusinda muzabana, urwo rugo ruzubaka. None se ubwo urukumva ko nzakwirongorera nimuteka ko nkukunda njyewe? Si wowe musore wenyine, abasore benshi barahari kandi bakeneye kubaka ingo, atari n'abasinzi. Sejende umugabo. Ndarunsuka imyuka gusa. None se ko ndi Ndakwiyamye. Oya, ko ndi kubona ufite imitwe y'abantu mu gatuza kanjye. Uyu nguyu ni uwahoze ari chéri wanjye we, niyo mpamvu Oya, ndi witonda. kuvuga uyu nguyu umutwe waha n'uyu mutwe waha. Ibyo se bigutwaye? Uri kugira uri kubyimba. Ibyo bigutwaye iki se? Ntacyo. Wetin be Ibyo this? bigutwaye iki? Jesus, Jesus. Kandi uzatuma mpinduka. Oya, ariko nuhinduka uzahindukana na nyoko. None se nuhindukana ikibuno kizahinduka buriya? Ngo ni kibuno mwese, umva. Ageze nanyoye. Ikindi gihe Nimutaraga ikindi gihe sinzongeye kukubona wasinze. Ngaho nimuzi nikukubeshya, bwira amagarare ku kaguru kamwe nagahagarara. Hagarareho. Ariko se chéri, Mana yanjye, Mana yanjye, ubu Wetin be this? ubu nzagirane koko? Ngaho ngwino. Nguyu. Mwana yanjye, ubu koko koyora, mwana we, chéri wanjye ubu yarancitse koko, mwana yanjye. Uzi ko wayo wajya. Ntiwahaguruka, ntiwahaguruka, tugende, haguruka. Undi wowe wagira ngo uri gukurura ikimasa cyapfuye. Wahaguruka. Uri kuguruka cyangwa uri kuguruka? Wahaguruka we. Buretse nshyira mu nkweto neza rero. Reka nkwambike neza. Jesus, Jesus. Uri kunshunda, none se uri kunshunda. Zana ngufashe agacupa maze. Oya, uri kunshyira mu ntuza mu muke kugashundura urumva. Ni wowe wigwishijeyo, ntabwo ari nagushyizeyo. Ngo mva rero katunywere. Wageze ngo nanyweye. Wahaguruka. Nawe nanyweye. Haguruka. Nawe nanyoye, ni ukuri kw'Imana pe. Ntabwo wanyoye. Wetin be this? Wetin be Ariko se wowe watabara umuntu mu by'ukuri? Iyo ugiye gutabara umuntu uramufata ukamukomera. None se ko ndi kugufata nawe mwumva ibyawe sinzi? Ngahaguruka. Iyo ugiye guseka mu muhanda. Ngahaguruka bwa kabiri sana ngo uhagurutse. Ariko rero utangira kunshundura mu mukingo. Ngahaguruka. Ayiwe, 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 Mana we. Wetin be this? Jesus. Dutangira kwicundura. Wahagurukanye. None se wagize ngo ndandanyoye? Oya, haguruka ariko. Uretse nkwereke. Akunyereke gusa. Ibivanda muri biri gukomanya. Ngo iki? Unuza da. Haguruka nyine. Uretse nyine muri. Mana we. Se, Mana, ubu nupfuye noneho. Mana we. Ngaho ngwino, ngaho ngwino. Ngwino. Wetin be Aho se wa. Ubu si urugamba nzarutangira None se aka kanya. ndakumanuka ndari kundaba mama. Nari kukureba none se unduhiza imbaraga chéri. Cyo cyaharaguru rero cyaharaguru. Ngaho ngwino. Mana we. Uri kukumutira. Uri kukumutira kundimba hasi uri hasi uri hasi. Urugamba ni umukobwa ubu ngubu uzava. Ngaho basi ikomeze, ikomeze ugire imbaraga. Wetin be this? None se Jesus. Kugira ngo nanywese niririwe amazi gusa. Amazi? Ii. Wapfa ariko wose wanyoye. Uzi ko Wajya ubyemera. uzi ko amazi Wajya ubyemera. amazi yo kubwa yo kunuza yo muri Nyirangarama gatsindisha Basi- ku muntu. basi icyo- Bari gushyiramo ibisindisha. Nyirumva, ngaho ngwino ugeze mu rugo. Ndabona ari hariya hirya Oya. ugeze mu rugo. Reba iriya mbwa iri kuza ngaha kanze Iri hehe? kanze nyikome nyine dore ngikiriya do. Nose iriya yihorera. Oya reka manze nyikome. Iragutwara se. Reka manze nyikome nyine. Ngaho ngwino tugende. Reka manze nyikome nyine. Ugikomeye nyine. Gikomeye nyine. Ndagikoma nyine. Reba wari udushye. Reka reka cyiza igihe nyine. Cyiza igihe nyine. Ndabuze kirakiri kutambuka. N'ubu se niko kiri kukwigemera ngo no muri aho. Oya ni kuri kuko kidusanga aha ngaha. Kidusanga aho ngaho. None se ko ndataha nyoko ndataha mu kabande oya ni nyanyuko. Twe tugende nyine duce hano ngaho. Reka nsimanukire. Wetin be this? Wetin be this? Nibyo ndi kumubura ko Amazi, umuntu anywa amazi agasinda gutyo bene ako kageni. Nawe urabona nasinze mwa. Utasinda. Nawe unasinze mu buriya nyoko. Ndakumena. Ndakapka. Genda kubwa ngo reka manze hasi kote man. Kukupita kamayi wowe. Ndakumena. Kukupita kamayi. Mbihora ndabona muri abagabo. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Nguyu u. Urakundika ugakubitwa n'inkuba wanje. Urakundika. Ndagufatanya n'inzoga wa mukatase wumvise njye nawe nari nasoma sha wumvise we. Nyina bura. Umuhondo. Wetin be this? Wetin be this? Ntabwo uri kwemera. Jesus, Jesus, Jesus. Ntabwo uri kwemera sha. Nguyu u. Wari uri kundika ibitega. Kandi uri kundika ibitega. Kandi uri kundika ibitega mugabo. Cyane. Uri kundika ibitega. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Nguyu u. Ntabwo wari wemera. Ntabwo wari wemera. Ntabwo wari wemera sha. Ubu naho. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ane kuje. Nguyu u. Naho nemeye. Naho nemeye sha. Naho nemeye. Naho nemeye sha. Naho nemeye sha. Ubonye ko uri gukubita mu mabya. Wetin be this? Oya uri gukubita mu mabya. Jesus, Jesus. Wewe tashe. Nguyu u. Jana, Taha nyine. jana, no, Taha wowe. jana, Taha nyine. jana. Jesus, Jesus, Jesus. Manya Uyu unize mwigiraga ibiki? Bakizi n'ubundi ntabwo nicobekeye. Sister. Come and tell you. Wetin be this? Wetin Ndi be this? kukubwira ngo vayo come and tell you. Vayo nkubwire. Uyu Hagarara hano. None se ikibazo cy'amatsiko. Iyo umuntu ari kugenda akayobya umutayeri nako umutorovizweri, Ese nakuyobeye? Umuntu agafata umutorovizweri akamuyobya, ubwo aba yumva ubwo kandi iyo torovizweri ayobye, Nguyu. torovizweri yayobye ahita agwa mu kintu. None se ninde waguye mu mukingo? Umukingo, kandi umukingo awubarara hejuru, bimuguye hejuru kubera ko wandangaje wowe. Urangaje se gute? Mbwira se. Ngaho reba ko utambaye ubusa. Ese birakwiye? Ntugize ngo ubivuge ngo ufite amazi se? Wetin be this? Naho ndabakuje ndi kurengaza abantu. Iki se nicyo umpamagariye? Kandi ukanyoko wamabyo ndakunda kuzitura ntiwongera kunduka wowe. Urongera kugukurura. Iki nicyo umpamagariye? Uzi amabyi nka nyoko, ariko nawe baze kuri kunyuraho abagabo bose bafite indende bakakurangarira. Mbese birakureba? Kubera iki wumva ko bitandeba njyewe? Ukanditse nimba televizwari yanjye yayobye ikaja mu ruhande rumwe kubera ko wowe wawandaga urafata abantu bwawe bose ukabayobya. Nguyu. None se na uri ikimaramara kigenda mu muhanda kuko nakurangara? Inzira zawe nanjye ngo Watekereza ko umuhini wanjye ubyimye? Ese birangiye? None se ubwo urajya mu yesuka kandi Nyiri utangwaho. Ubundi bamugurira ubundi kugira ngo akwiki. None se birakureba nimba nanakwikiye? Reka nirebere neza ko n'undi wabwiyambitse. Jesus, Jesus. Ndavuze ngo reka nakuzitura wa mabyi. Nkubita wa mabyo nawe. Amabyi ni ngakona wakiwerawerewe usanga shitani wowe wanumye. Birakureba? Ariko ubwo uriya uri mwiza, uri mwiza. Bajya kunkora kwe. Iri kumpamagariye nyigeze. Ni kukubwira ngo wayobeje televizweri, televizweri. Ariko si yunywa nkeya mu Jesus, Nashyizemo amazi ariko. Nguyu. Wayobeje. Amazi se niyo yakuze gutya? Wayobeje televizweri, uri kugenda none wagira ngo izo tagisi ziri inyuma mu neza mu mazu hagahungerwa, ufite ibimodoka bibiri ugenda uri gutigita, kimwe kiba gikata ikindi gikata no hirya. Ariko uri muzima cyangwa? Oya, nawe undi muzima ni nyoko wabyaye ikihoraho cyo kugenda cyambaye amabo, cyakora wambaye agakariso k'umweru cyangwa karakeye. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Amaherena nk'ay'abantu b'indeya. Nguyu ngo nabayo ndinda ya nyoko se. Ariko ubwo urakomeje uri gukomeza ukanyirana nkukomaguza njyewe. Nkomaguza. Nkukomaguza, nkukomaguza. Nkomaguza nimba Nkukomaguza. Nimba uri umusore. Siba, siba. Mwana, uyu mugabo. Siba ku manyo.